Anubugu wacu baravugaga ngo ngira ubwenge ako nk'ubu nywaga kuri aya mata nahita ngira amenge menshi menshi cyane ku buryo bwakuzura ni Kigali yose. Nukuri pe. Ninjye muhungu mwiza umwaza umwiza mwese mwisumwere nta bimwira nta n'umwate wo kumwaza ndi umwami utari umwana ninjye mwarimu w'umwarimu wa mwarimu n'umwari wawe mimwe kwitama. Boyfriend rero njyewe nyiga abakobwa baranziraga nkataha ndarira nagera mu rugo nuko nyine mawa kambaza ngo kubera icyo uri kurira nkamubwira ngo banyanze akavuga ngo ngaho ceceka njyewe ndi boyfriend uri boyfriend wanjye nuko nkahita nceceka. Nuko ugahita uceceka uri boyfriend wa mama wawe. Yes my people, ni karibu kuri Kapos TV show nk'ibisanzwe. Amazina yanjye ni Rutagwabizi Minega udatinya urugamba ruhindanye usangira neza n'abasanze agasezera siga basusurutse kandi usangiye isano nabo rwa Gasawa amaci hejuru tikacikaca. Yes, reka nanjye nsuza abantu bari mu Rwanda mu nce zino zitandukanye, amajyepfo amajyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba, umujyi wa Kigali ndetse na diaspora turabaramukije cyane yambu. Nkuko mubibona rero kuri kamera turi bashya cyane, twiviriye iyo mucaro turi kumwe na boyfriend wamamaye wabiciye bigacika mu mujyi wa Kigali, noneho ageze i Kigali anyweye ikintu bita amata. Boyfriend ni karibu kuri Kapos. Ni boyfriend Patrick. Yego Patrick. Ndi umuhungu w'umuhanga aho bahunga sinjya mpunganega impangu mpangara murenzi impinga sinjya mpunga muhahaga nubwo butahari nkatoye. Ninjye muhungu mwiza umwaza umwiza mwese mwisumwere nta bimwira nta n'umwate wo kumwaza ndi umwami utari umwana ninjye mwarimu w'umwarimu wa mwarimu n'umwari wawe mimwe kwitama. Yes, mwamwumvishe cyane nuko aza yimanukira ni boyfriend Patrick. Umeze neza? Meze neza. Ukabuvuye iyo ngiyo harya bahita gute? Iburera. Ukabuvuye Iburera ugeze i Kigali bakwakirije amata. Ndishimye cyane wagize ngo amata y'ugu wacu gaba gameze nka gutya aya ngaya garayunguruye garema akantu kagakonje uri kuyanywa ukumvura ibye. Yes. Aturi kuyanywa ukumva nibyo urumva kabisa arana ari gukora. Reka abantu binaha base neza ni mu gihemwa. Noneho abantu kuri Kapos uyu munsi turi kumwe n'umunyarwenya umunyabisigo Patrick. Nuguseka paka dutangiye kugeza dusoje. Yego. Patrick karami uri kumva araho kari gukora. Nge nabuze icyo mvuga. Noneho urataye ibisigo byabaye ijana. Bigomba kwiyongera. Ubu ngubu ndamutse nuye nkina anubugu wacu baravugaga ngo ngira ubwenge ako nk'ubu nywaga kuri aya mata nahita ngira amenge menshi menshi cyane ku buryo bwakuzura ni Kigali yose. Nukuri pe ku buryo abanyakigali bajya bagenda ku bwenge bwa Patrick kabisa. Wakwada butukibera i Kigali ntacyo byaba bitwaye reba nk'ibizu byose ndi kubona aho naba banyeretse bambwira ngo niho ngo ni muri arena kandi muri arena ndahumvaga muntu nza muri Radio Rwanda wa muhungu uvuga ngo yego none bahanyeretse ngo arena ngo Israel mbonyi yarayujuje wayirebye uratangara ngo bingana gute nabonye ari nk'uruzeru ako barambwira ngo imbere harimo ibitebe byinshi ubonye ari nk'uruzeru buriya ntiwabonye ari nk'umugina wo mu cyaro. Nabonye nyine ari nk'uruzeru mbese sinzi ukuntu naruvuga wagira ngo ni nk'urugunguru rutarimo intango. Wallahi
Yes, Patrick rero yavuye i Burera, rwari urugendo rutoroshye, rwari rurerure cyane, ageze i Kigali bamwakirije amata, yabonye ibintu byinshi cyane biramutungura. Ikindi kintu wabonye kikagutungura ni iki Patrick? Haba ibimodoka mwa dore ibimodoka byinshi mu gihe ubwo wacu iyo twumvishije nk'imodoka iri guturuka nk'egiri iri guhinda duhita tuzamuka turiruka kugira ngo durire ku muhanda tuyirebe. None naho nabonye ari byinshi cyane, ununza moto yari iri kwihuta mbura uko nabifotora. Ubundi wareba amaso akakuva, ahubwo nabifotora nkajya kwereka bugu wacu. Dore ibimodoka ibimoto noneho hari aho twageraga abapolisi tugahagarara abapolisi batanaduhagaritse mwa nkabona amatara gari kwaka. Iriya bayita feruje. Feruje ubwo se irategeka. Zabonye ko yabategetse mugahagarara. Nye nabonye iri kwaka icyatsi n'umutuku. Mbona turagiye. Buriya umutuku ujemo murahagarara, icyatsi cyazamo mugahita mugenda. Sobonaga ko iyo muhagaze hari abandi bagenda. Buriya bo habaga haje cyane. Bari nko kwambuka baca mu turongo tw'umweru. Ubu nanjye nabifata. Nawe uzabimenya numara iminsi i Kigali. Yes, abakurikiye ka Post TV show nkuko muri kubyumva nkuko mubibona, turi kumwe na Patrick Boyfriend wamamaye mumuzi ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, mu bisigo bigiye bitandukanye. Uyu munsi rero turi kumwe kuri ka Post TV show kugira ngo tuganire, atubwire urugendo rwe, atubwire amavu n'amavuko yo kugira ngo atangire ibintu byo gukora ibisigo, imivugo. Boyfriend karame, abantu benshi bajya bibaza nyine ibintu byinshi kuri weho, ibibazo bimwe na bimwe ngenda numva mu bantu bifuza ko bavuga ngo duhuye namubaza iki. Reka uyu munsi ubisubirize kuri ka Post TV show. Ntacyo bitwaye ko ndi hano se ku bwabo. Egora yego. Boyfriend yavukiye i Burera, akurira i Burera, na n'ubu uracyaba i Burera, ariko ubu ndi i Kigali. Ariko ubu noneho wageze i Kigali. Ubundi Boyfriend yize amashuri angana gute? 3 yisumbuye. Yes, Boyfriend yarize agera mu wa 3 wisumbuye. Ubu uba wumva bikunze kusubira ku ishuri wasubirayo? Keretse nize nko gutwara urumodoka mwa nkazaza ndaruviringa nanjye nkagera kuri biriya bitara nkahagarara nkavuza n'agahoni. Boyfriend nukuri so kubeshya, ibyo byose wifuza uzabigeraho. Imbere ni heza, ndakwizeza ko ibyo byose wifuza uzabigeraho. Urakoze. Abanyarwanda baragukunda, kandi abanyarwanda umuntu bakunze nta kintu bamwima. Nawe rero humura, ubwo wabonye uko ugera i Kigali ukaza ukanywa amata n'ibindi uzabigeraho. Mbese wongera abanza wongera usomeho mbese. Kanongere ncurure. Yongera ucurure. Iyo ugotomeye niho uyumva neza mwa. Uzi ko amakosi gameze nka gutya ntago ubwo wacu wapfa kuyabona, aba ari bya parasitike. None urunguru urwo ndi kubona ari nk'ururahure. Uri kumva atari urubuye? Sha ruraremeye. Ubwo wacu wagize ngo bagwemera, bakozeho gwahita gwandura. Ukavuga ati ntabwo twe twarukoresha bwa ko ruhita rwandura. Ibyo ngibyo rero nibyo dukoresha i Kigali. I Kigali ibintu bya parasitike rwose. Ubu nanjye narumenyera. Buriya nawe numara 2 n'inkwado buta ukaba wibereye i Kigali. Ariko Boyfriend nk'ubu ngubu ugiye kubona ugahita ubona umuntu arakwadobusa, ukavuga ati ngwino Boyfriend uve mu cyaro ube i Kigali wige gutwara urumodoka, ujye uruviringita sometimes. Boyfriend waza amaguru adakora hasi. Kigali ni heza mwa. Byo byonyine ibitara nabonye nimba byakira rimwe. Ubu ngubu se haba ari nko kumanywa. Ntabwo bujya bwira. None se Boyfriend karame, bwira abakurikiye ka Post TV show, ubundi Boyfriend byaturutse? Boyfriend
boyfriend rero njyewe nyiga abakobwa baranziraga nkataha ndarira nagera mu rugo nuko nyine mawe akambaza ngo kubera icyo uri kurira nkamubwira ngo banyanze akavuga ngo ngaho ceceka njyewe ndi boyfriend uri boyfriend wanjye nuko nkahita nceceka nuko ugahita uceceka uri boyfriend wa mama wawe. Hari undi mukobwa wigeze ubera boyfriend? Yaramemukiye mwa. Kandi sha naramukundaga. Niyo mwibutse bamubarira? Buri gihe iyo mwibutse umutwe guranja mwa nkagwara muzunga wa mugani wa kirisi izi. Nese boyfriend uwo mukobwa umukobwa mwakundanye ukamubera boyfriend mwakundanye nk'igihe kingana gute? Icyumweru cyararenze. Icyumweru kimwe cyararenze kubera ko ndabyibuka ako cyararenze. Byabaye nka 2. Ako byari bigiye nko kugera. Bigiye nko kugera mu byumweru 2. Turongera turahura. Cyararenze tu. Nuko nguko mupfikirero sasa. Nyine naramuguriraga. Musumwe arambwira ngo mugurire natayafite. Aravuga ngo guhera uyu munsi numero yanjye uyitsibemwe. Boyfriend nubwo ndi guseka ariko birababaje pole sana. Nese ko narangije kubyakira si. Yes, boyfriend yarize ava mu wa mbere primaire agera mu wa 3 secondaire, ageze aho arabihagarika. Byatewe n'iki? Ubundi numvaga nzajya kwiga muri boarding. Nuko mu wa 6 ndiga mburaho rimwe ngo njye muri boarding. Ayiwe. Barambwira ngo genda ujye haraguru hariya muresi ngo nahiyutse inzu ujya muri boarding. Ariko icyatumaga nshiramo umwete ngo nzajye muri boarding, abantu bo muri boarding bazaga basa neza mwa bafite utuguru twiza, bafite agahu kari kunyerera. Mu gihe twebwe mu cyaro ngiye naterekaga amagana imyate kugira ngo nzagenda kubita umugeri gubabaza. Noneho kuvuga uti ngewe kabisa nzajya muri boarding nanjye nzaze mfite akabiri keza. Nuko nyine ndagenda nshiramo umwete mu wa 3 ndiga ndatsinda, ariko nyine byanga kugenda neza kubera yuko nyine Mary wanjye yahise acaho kandi ari we wamfashaga. Birangira amagaritse. Boyfriend pole sana kabisa, iyo nkuru irambabaje cyane. Pole sana, pole sana, pole sana. Your mom rest easy. Imana imworohereze kandi pole, ubuzima buzagenda neza, ntago birangirira aho ngaho, ubuzima burakomeza, sibyo? Yes, nuko nguko kubw'amahirwe make uba unaniwe kubona uko ujya ku ishuri, ariko uravuga uti ubu ngubu mbonye uko nakwiga gutwara imodoka kuko n'ubundi kujya kwiga mba numva byararangiye, nayiga nkareba uburyo ki nzagera no ku bindi byinshi. Yes, boyfriend rero abantu bakumenye mu bisigo byinshi, ariko nanjye hari icyo nkunda cyane. Hari kiriya gisigo ubo uri gusaba ababyeyi ngo baguhe 8 cyangwa se nawe bagira akantu bagushingira nawe witeze imbere. Kiriya gisigo cyitwa gute? Babyeyi. Ducishirizaho babyeyi pe. Babyeyi rwose ndabashimiye ko mwanyigishije. Ubu rwose si ukubesha si amashengo, ndagacana inshinge nanshiranye nanshimiye ducezereza kika kuri The Choice. Ndabashimiye ko mwanyigishije rwose igishinwa nashimi ndashishimura. Gusa disi ndashaririwe isirabisha ishati yanjye ni nka shitingi. Inshuro 10 ngerageje gushaka ibiceri birancenga nkacaha bica. Iyo ngize ngo mbaciriye muko bincenga birabacanga mukancira ngo ndi igicucu. Babyeyi rwose ndabasaba igishoro ngo ncume gushaka amashumu gishanga yo gushira amashuri mukancurera nko mubisha mutiwoshiwosha amashuri kubera igishoro. Amashuri arambera igishoro gute mureba ndi rushati. Isirabishe nta nagashita ngo njye kugasheta mbone igishoro. Babyeyi rwose
uyu Patrick ni mu mutama w'ubutunzi buturuka umutima ugiye guturika, ndashaka ko munyereka w'ubutunzi buturuke n'itayimu nka tereta fiyete nkamutera umutoma nkamutera urubuto akabyara titi na teta nagutitira, hari ibibatunga rwose babyeyi rwose, none ngo ninguma inyuma y'urugi. Yo. nuko icyo gisigo pe, icyo gisigo sha boyfriend wallahi nasarendinze, icyo gisigo ni wane ndagikunda cyane kandi nizera ko n'abanyarwanda benshi bagikunda. Icyo gisigo ubundi utangira ibintu byo gukora ibisigo byaje bite? Mbo byanjemo ubyiyumvamo bitaniyemeza kubikunda tayari tutangira urabikora ngaye nguko n'abantu mbona barabikunze. Wow. Nibwo n'abantu b'i Kigali bamenye. Hari umuntu wamamagaye ngo ndi i Kigali, uwo munsi naraye natajyamye mwa. Uravuga ati umuntu w'i Kigali aramamagaye ajya kwicara munsi y'inzu ari mu mujoro, uzi kugira ngo umuntu w'i Kigali aguhamagare. Umva sha boyfriend Karame. Yes, abantu b'i Kigali rero bazaguhamagara kenshi bizarangira unahatuye kuko barabikunda pe, ibintu ukora barabikunda cyane cyane. Yes, nsaba n'abantu bakurikiye Couples TV show kugira ngo bakomeze gukora subscribe, like, share na comment kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Ikindi tuzajya tubana n'abatumirwa batandukanye, ariko boyfriend we azajya ahora dusura kuko nkunda kunaganira cyane. Boyfriend hano ni mu rugo rwose, ugiza nta shiti n'ubu ufite akantu gashyashya uzane tugahereza abantu. Ibyo ngibyo ndabikwemereye. Namwe kandi mumwemerere izindi nkunga zitandukanye, nyabona mufate mu mugongo mumusunike nyine agera aho agomba kugera, kandi birashoboka abashyize hamwe nta kintu kijya kibananira, sibyo? Boyfriend harya ibyo bisigo byawe umuntu ushaka kubyumva birambuye bisangaye? Mfite YouTube. Ufite YouTube? Mbese mfite social media nyine. Mbese social media urayigenda? Urayifite? Yego. Ziba muri telefone. YouTube yitwa gute? Boyfriend TV Rwanda. Boyfriend TV Rwanda. Mfite na Instagram. Instagram yitwa gute? Nayo nitwa Boyfriend Patrick. Boyfriend Patrick. Na TikTok nikatwa Boyfriend Patrick. Kandi noneho wagize ngo se hose imva nandukanye. Hoye hose ndi umuhungu w'umuhanga, ho bahunga sinjya mpunga niga impanga hose. Nukuri pe. Ubundi ni wowe wanjye. Yes, boyfriend umuhungu mwakunze muri benshi, umuhungu w'abanyarwanda, umuhungu w'ibintu byose. Umva Lawrence, abantu benshi turahura bakabimbwira, bakambwira ati wabonye umuhungu witwa gutya, wabonye umuhungu witwa gutya. Nimugoroba rero buriya mbere yuko nkuvugisha nimugoroba nibwo nanjye navuze ntereka ndebe boyfriend. Koko mbona umuhungu ibintu akora birarenze, ndavuga ni rero kwako mbonye birenze reka nanjye muhe abanyarwanda bamubone, bakomeze bamwishimire, banamushyigikire, bamuteze imbere. By the way, yes, boyfriend rero utubwiye byinshi wagiye unyuramo, utubwiye ubuzima bwawe, utubwiye yuko gukora ibintu by'ibisigo byakujemo ukabyiyumvamo, ukiyemeza kubikunda, ukabyegurira umutima wawe. Uba wumva ari cyo kintu ugomba gukora nk'umunyamwuga. Yego. Kandi uba wumva ari cyo kintu kabisa kizakugeza ku ndoto zawe. Yes, bizakunda pe. We ntucike intege, ushyiremo imbaraga, bizakunda kandi cyane cyane cyane, sibyo? Yego. Boyfriend. Karame. None se ubungu nyuma yo gutandukana na sheri wawe wa mbere, ubu nta wundi sheri ufite? Wapi? Ntawe. Abakobwa ni abacuhi. Kandi koko numvisha abantu bambwira ngo ufite n'igisigo bita abakobwa ni abacuhi. Ariko menya ibintu byose uba wabipanze. Ubu waravuze tubwa Nyanze reka mukubitira abakobwa n'abacuye. Hoya nyine ntago ari yo mama, nese hari ubwo nabeshi. Ariko harimo n'abatari abacuye. Ariko nyimvugamo ngo abakobwa batagira umuco. Abakobwa batagira umuco n'abacuye. Ako kantu kaduye twumve.
abasore duhora duca inshuro ngo turebe ko twabona ibiceri tugakuraho n'ay'umuceri. Abakobwa batagira umuco bo ngo ibiceri duciriye inshuro byose bagomba kubicaho, hanyuma ubundi bagacaho tukabura umuceri duca inshuro, congo zikaducikiraho zigakecura zikaba nk'uduce. Abakobwa shahu n'abacuye. Ubu ngewe mpora ndi gucaya icumbi ndyishuraga 10, iyi ni inshuro ya 10 nishura. Nyiri icumbi shahari kunshaka ngo muhereze icyitwa ibiceri, nta n'agaceri k'10 nyiraceri yayaciyeho arangije nawe ahitacaho. Ubu kwa Mucoma sinahaca ni ngewe gicucu mu gace. Abakobwa shahu n'abacuye. Uretse kuba ameze nk'injiji na n'ubu ndacyari mu rujijo. Jeannette wanyita Joriji ngo ndi umujene utagira ijana, icyama nkazibonera ijuru. Hari uwo muzarira ubukaro musange yarariye amakare. Abakobwa namwe abakazi abakubita kuma ku kaboko, mubura uko mufata agakoni, mubura uko mufata n'agakwi. Igihe muri mu gikoni ategeke yuko ubukaro bwose muburuka kandi mukaburuka ari kashi. Mudutegeka kubagurira kari ngo dati kari ni y'urukundo, kumbi shahu nukudukura. Abakobwa shahu muri abacuye. Yewe abakobwa shahu muri abacuye, wallahi. Yes, boyfriend, dusoza rero, dusoza ikiganiro cyacu, gira icyo ubwira abanyarwanda badukurikiye, gira icyo basaba, mbese babwire icyo wumva wifuza. Urifuza ko abadukurikiye bakora iki kuri boyfriend kugira ngo ibintu akora bigire aho biva bigire naho bigera? Sinzi mba nabaha nimero ya Momo kubera yuko ndoku nguko nyine abantu barambwiraga ngo nyine impano ndayifite ariko nyine ubushobozi ntabwo. Shano kuri pe byibuze bakugurire n'umwe. Mbona kenshi igihe nkubonye mbona umeze gutyo, nta nkweto, sinzi ndaza kubibereka, wenda nabibereka, nta nkweto ntaki, imyenda rwose mubona ko buri gihe ari uko nguko boyfriend aba ameze. Mushyiremo n'akantu k'impuhwe, muremere byiza. Umuhaye inkweto, undamuha agashati, undamuha agapantaro, undamuha agapira. Boyfriend abe boyfriend ariko ageza n'imbere ya kamera byibuze asa neza. Ubuzima nibuhinduka azirahira abanyarwanda, sibyo? Boyfriend wabaha n'ukuri iyo nimero tukareba ko hari abagira ikintu bagufasha. Yego, iri kuri WhatsApp ni 0722 90 280 37. Momo ni 07 622 ubundi Imana ikazabaho umugisha. Nukuri pe Imana ikazabaho umugisha. Boyfriend, karame, reka twizere ko abantu bari buze kumva icyifuzo cyawe bakagufasha, ukagira aho uva ukagira naho ugera, n'ibyo utanga bikiyongera. Kuko burya ntago wakora igifu kiri mu busa. Umuteri y'umuntu ni igifu, sibyo? Nukuri abantu bagira uko babigenza, bagufashe, bagusapotinge, bagushyire ku ma Instagram, ku ma stati ya WhatsApp, hose aho ubufasha bushobora guturuka hose babikore, bateze imbere umwana w'umunyarwanda. Boyfriend wakoze kuza kuri Kapos TV show. Namwe mwakoze. Yes, reka mbashimire mwese abantu mukurikira Kapos TV show. Ibiganiro byacu byo nakagaruka, turabakunda cyane. Reka mbabwire ngo mbifurize umwaka mushya na Noheli nziza. Turabakunda cyane. Bye bye.